keda sosa ladies and gentlemen reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherero se nizera ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose nizera ko kandi mwese aho muri mukomeje kugira impera nziza z'umwaka kandi ko mukomeje kwesa imwe mu mihigo mwari mwarahize mushaka kuzahigura muri uyu mwaka mugenda mukora evaluation ari byo bintu bita evaluation ugakora evaluation ukareba ugeze niba byibura ugeze muri kimwe cyakangahe kibyo wari wahize ukavuga ati ahangane sawa muri ino minsi isigaye ni minsi mikeya ngo no gukira amakabaraga kugira ngo imihigo tuyese neza cyane nk'ibisanzwe rero isi yo bari tupak channel ya ndini OTV hanyuma nk'uko mubibona kuri screen zanjye kumwe n'umuntu yango n'ubwambere bamubonye meje beshi kumwe n'umuntu nyine musanzwe muzi yitandiye n'ibisanzwe gutya na gutya hanyuma rero niwe dufite ngira ngo beshi muramuzi ariko ubwo ariko hari abantu bashyashya yenda batajya bakurikira ibiganiro byacu yenda bakoze subscribe vuba ariko barashaka kumenya ninde muntu turi kumwe tugahagaze ku kamera zawe murakoze cyane amakuru yawe amakuru yanjye ni meza ni meza imera z'umwaka zizi kumere gute biri kuza gake gake biri kuza gake gake aho bigeze ndabona biri kuza nta kibazo birimo biragenda biza aha hanyuma rero hari abantu bashyashya dufite bakoze subscribe ntibazi ngo ninde muntu turi kumwe banze bibwire neza hanyuma ubundi tubone gukomeza aha abakunzi ba World TV aho bari hose mbanjije kubasuhuza ku izi saha kubatanzi ni njyewe mama wa Elisa mama Elisa ukaba hagiye ubwo dede baramufanye didi hagati yawe na didi bwawe haba harimo didi ye kubera mushiki we ari umukazana cyane musanzire wawe ari umukazana wanjye sibyo buriya na turabasanzire sibyo nibyo kuba umuhungu wawe yarashatse mushiki wa didi turabasanzire hanyuma rero bakunze bari tumuri kubyumva rero turi kumwe na mama wa Elisa ngira ngo ni beshi cyane aho ziba batubwira batubaza ati uzamudutumire rero ntaze gutya na gutya ariko bigasa nkaho bigonana ariko noneho uyu munsi nkuko ndi kubabwira uyu munsi we yanyihamagariye kuri telefone ye arambwira ati arashaka ko duhura ntabwo nzi ikintu cyatumye amamagara ntabwo nzi ngo byifashe gute ntabwo nzi ngo bihagaze bite gusa byanze bikunze haba hari impamvu yatumye umuntu ahamagara undi hanyuma rero mbere cya mbere cyane ubuse uturutse ikirehe ntituramenya ahantu utuye ntituragira gute oya paka ntabwo nkwikirehe ntuye ahantu bita inyacyonga hari ku mucanga inyacyonga cya wabyihoreye hanyuma rero tuguhaye ikaze rero hanyuma kubera iki ejo bundi wampamagaye ukubwira ngo urashaka ko duhura gutyo duherukana twabwo didi yamuhamagaraga ngo wari wazanye porodina ngo ari kumuzana twese twaribajije se uyu mutima avuye hehe byagenda gute ko twari tuzi ko ubundi iteka ryose uhora ushaka gukora ibintu nyine ushaka ko porodina umujyana ariko tukabona uri gushaka kugarura ngo yongere ngo agumane na musaza we yawe ugiye gufata umwana aho ngaho niho duherukanira yego byaje gute kugira ngo noneho uduhamagare ni ikihe kibazo gihari njyewe rero paka ikintu cyatumye nguhamagara yego nabonye uri umuntu ushyira mu kuri iyo urebana kuri yego ndavuga naho bigeze kaniyambaze paka mu kibazo ndimo ashobora kumfasha bikagira icyo bitanga hanyuma guhagata wari abantu bashyashya twabonye bakoze dufite abashyashya ntabwo baramenya ikibazo urimo guhagata kubanza basobanura nkibasobanurire yego hanyuma uhita ukomeza njyewe bakunze ba RTV batanze mfite ikibazo umwana wanjye urwaye ariko umwana wanjye nubwo arwaye umugore we bamwita Claudine akaba ari we mukazana wanjye ariko uwo Claudine akaba ari we mushiki wa Didi kugeza izi saha Didi naricaye dusabana imbabazi turavugana ibintu byose ubu nta kibazo mfitanye na Didi kugeza izi saha ahubwo ikibazo gisigaye hagati ya Didi na Claudine ni ukuvuga ngo ikintu cyatumye nguhamagara rero paka iki mana yo mu ijuru ikintu cyatumye nguhamagara ni ikintu iki kimwe kimwe nta kindi ngusaba ariko ntabwo ndibuka ikigusabe wenyine hari abandi muri bufatanye abantu muri bufatanye reka mbakubwire ni abakunzi ba World TV paka uti uragiye kunsaba ikintu kimwe tugiye gufatikanya n'abakunzi ba World TV yego icya mbere icyo ngiye kukubwira mbabarira umfashe wo kabya ndakwinginze paka ndakwinginze mbona uri umwana ushyira mu gaciro uzi ubwenge pe kandi nzi ko iki kintu ngiye kukubwira kiri buvemo ikintu cyiza
Ntusenga? Ndasenga ndo umukristo hejuru. Bakunzi ba RTV niba musenga, niba mutanasenga mubyige. Mumbabare mumfashe mumfasha aho bigeze. Mupfukame munsengere, munsengere mumfasha mu masengesho turaba dusengera iki? Turaba dusengera umwana wa bita Claudine. Umukazana wanjye. Afite ikibazo gikomeye. Niba musaza we nta kibazo dufitanye. Musaza we nkaba nshaka kubateranya. Ngo dusabane imbabazi birangire ikibazo cyanjye kiri hagati ya Didier na mushikiwe kirangire none umukazana wanjye yabyanze aho bigeze ubu ni ufite ikibazo hagati ye na musaza we none ikintu ndi kubasaba paka ndabizi ikiramo imbaraga zishoboka mufatanye na bakunzi barutse nicyo kintu ndi kubasaba munsengere munsengere tubone Claudine aca bugufi yemere aze avugane na musaza we nicyo cyonye Nuko ikwima na pamba barubimfa. Mwabyumvishije? Yego, uri kuvuga ngo tugufashe cyane mu masengesho. Nukuri. Dusengere Claudine abashe. Ace bugufi gose tube twavugana garuke kwa musaza we. Tujye inama kuko Didier twarabirangije. Gose bakunze Didier nta kibazo dufitanye pe. Gose ngayo. Hanyuma rero mugenda ikintu uvuze hari benshi kiri butungure twese nanjye ngiye mu kirango nawe uri gutungurwa nanjye ndatungurwa paka witungurwa ubwo ndi kwibaza ngo mere tuzi uhora kuvuga paka ko ndi gutya yego noneho ngo tugufashe dusengere nuzi yego Claudine se ubundi buri kintu bajya gusaba amasengesho ikintu kiba gikomeye cyane kirakomeye na kiri byaje gute ni iki cyabaye kuri Claudine kubyo turinda guterateranya amasengesho y'abantu bose wese ngo tumusenge ni iki cyabaye mbese reka maze nkubwire paka ngiye ubwanjye n'umutima nama narabivuze n'ubushize ndongeye mbisubiyemo naciye bugufi n'umutima nama wanjye ndavuga sinshaka guteranya imiryango no kuyitandukanya nibwo nagiye kureba Didier Didier turaganira nciye bugufi rwose pe ukuri kw'iyo mwijuru nciye bugufi namusabye imbabazi umwana yarazimpaye ariko ikibazo ahantu gisigaye Claudine wagira ngo sinzi ibintu yariye arashaka ko dutaha ngo ikireye ngo akajya kureba umugabo kandi ngiye sinshaka ko tugikirehe nkabanje kubahuza na musaza we ngo babanze nabi ikibazo bafitanye kirangire ni telefone hanyuma Claudine yimubwiye ngo aze we ntaga byumva ntaga yego ko ntabyemera habe namwe hanubwo ari kubishaka we icyashyira imbere no kuvanga ngo twigendere ikiri yajye kwirebera umugabo gikire sasanga ngabanye voleme ya nuzi ya telefone rwe cyangwa hano uri kugamagara cyane wasanga iyi bari kumpamagara hanyuma ubwo Claudine tukibaza se abakunzi ba RTV yenda bo bakurikira ibintu byinshi bigiye bitandukanye ibyo tuganira babyumva babanabibona twibaza ko tuzi ko Claudine ari umuntu warwanaga ishyaka adashaka gusiga musaza we adashaka gusiga umwana ngo agukurikire adashaka kugira gute byaje kwituruna gute biza kugera ku rwego rwaho bigeze aho ngaho biri none ugeze no ku rwego rwo ngo usabe amasengesho utekereza ko we ku ruhande rwawe utekereza nk'iki ari nk'iki cyamuhimbiye kikamushyiramo uwo mutima wo guhora ashaka gusubira ikirere n'ukuntu yavuga ngo mwamufataga nabi munavuga ko ntakintu ashoboye gutyo urare ko ngiye paka ngiye nabonye umutima mwiza uhosha uburakari icyo maje kubona Claudine uburyo yari ameze n'uburyo namusanze nciye bugufi yego mbona ari cyo kintu cyaba cyaramuhinduye sibyo agahita agira ura mutima umeze kuriya kuko nanjye burabiri kuntangaza ukuntu nsigaye mbona meza biri kuntangaza ukuntu yanabyangaga agira uruhe ibiki n'ibiki nirirwa nsakuza ngira uruhe none akaba ari uri kubinyingingira ubu tuzatuvugana ariko nubwo ari kubinyingingira haracyarimo ikibazo kiracyarimo ntabwo nakemura ikibazo kimwe ngo nteze ikindi mu muryango ndashaka ko byose bigendera hamwe nicyo ngiyo hanyuma uravuze uti uko nari kubikuye kwingingira biri kugutangaza kandi kuko mu byukuri biratangaje ariko se natwe hari abantu benshi bakomeje kuvuga ati ibintu koko umugani biratangaje yego nawe ukuntu wahoraga uza kurwana rimwe na rimwe ukamutwara noneho ubwo twigeze kuza dusanga wari ugiye kumutwara ku ngufu umutwaye mugiye gutyo rwihishwa yego noneho natwe ikintu kidutangaza ni ukuntu wahindukiye ukagaruka ukavuga uti
ndashaka sinshaka kuko njyana ko ndina ndashaka gasigarana na musaza we n'umwana gutyo none bikata bibemverise washaka ko Cordina agenda none Cordina we nta uwe rugushaka ko Cordina garuka nawe Cordina ashaka kugenda we byaje gutewe nawe kugira ngo twese biratutangaza nabo se hari umuntu wakwegerana gusengera hari umuntu wakwegera kubwira akantu we byaje gute natubire kudutangaza abantu benshi barabitubara rero uko mubibona kuriye nabo nzi igisubizo cyabyo nabonye biza cyakoze buriye nabonye biza mbona gake gake buhoro buhoro mbona biri kugenda biza ariko ubuna none ikindi kintu nibutse nagira ngo abakunzi ba RTV nawe park yego muramfasha Didi sibyo tugafasha Didi ikituno igituma muri bumfashe na Didi Didiye biratuma wenda ari buza kutureba hari adutuye sibyo ntabwo turamenya ngo ubundi mutuye hehe ntabwo nahakubwiye ngiye nakubwiye ngo dutuye Nyacyonga uciye ku mucanga uzamukara mu kagarama ukamanuka hasi ku mucanga uhita ugera Nyacyonga ntabwo nabikubwiye ubu niho turi ngiye ndi kubana na Cordina wanjye niho twibereye ariko ngize umugisha ukarara mukuzanye na Didier ukazana na ba bantu nyine bari kutwifuriza ibyiza ishobora kuba hari ikintu byatanga hanyuma ubwo ngubwo bakunze wa TV mere avuze ko tugomba tuye Nyacyonga Nyacyonga ari ku mucanga uzashura nyinshi zose sha niho mba nturu hanyuma rero tukibaza tuti ukavuga ati tugufashe Didier wamanje kuvuga ngo turashaka amasengesho yanyu none se kubundi ko tuzi ko ahantu tujya twitabaza abantu bajya kwitabaza imbaraga z'amasengesho haba hariho nyine bino bibaraga ngo bituruka kwa shatani n'ahandi waba ukeka ko Cordina afite ibintu by'imbaraga z'imyuka mibi kubwira amasengesho bikavamo waba ukeka ko kubera iki uri gusaba amasengesho nabyo birashoboka kandi buriya amasengesho ashobora ibintu byose yego sibyo amasengesho ari hejuru y'ibintu byose kuko Cordina ukuntu ameze muri ino minsi ushobora kuba afite ibindi bintu bimurimo ntabwo ari gusa rwose pe njye iyo mbyiboneye gaho utinya umwana ndikubwira ngo ngo tujye kureba umwana urebe na musaza wawe ngo reka da ngo tugende tujye kwirebera umugabo urumva ibyo bintu ari byo urumva atarimo ikintu ntakibibuka neza neza reka ntunabimubwire umva ntunabimubwire umubyeyi udafite impuhwe za kibyeyi warishakira umugabo we none se ukumva wenda Cordina yavuye hano yavuye kwa Didier ahitaza ngo hari umwajya akamuhurira we na Cordina mukagira uko muganira mukagira uko muvugana ngo rwihishwa muri iyo minsi nibwo Cordina yahise atangira kugira uwo mutima gutyo yego none ukavuga ati nawe ubibona ukeka ko wenda yabafite imyuka itari myiza mbese ko nta wundi bahuye ngo iyo myuka mbabarira cyane mbabarire rwose njyewe rwose nimumfashe gusenga ibindi wimbaza ibintu byinshi nabyo nzi mbona yarahindutse gusa ntumbaze icyabiteye ubwo muzakimenya hanyuma ntabwo mbiza azabyivugira njyewe nabyo nzi rwose iyo myuka ukeka ko imirimo ntabwo uzi ntabwo nzi ahantu yaturutse nabwirwa n'iki mbese ubwo abantu benshi bakomeje kuba bavuga ati reba Cordina ukuntu yari yarigeze gutya yanga ibintu byose buri kimwe cyose cyanga ariko noneho nyirabukwe bahura kuriya na kuriya kuriya akahita yinjira agashamaduka akagira gutya bagahita bavuga ati buriya dore byageze ahantu gutya yego bo urababwira iki ngiye ikintu mbabwiye Cordina naca bugufi agasubira kwa musaza we ibyo bintu bazabimubaze nimba hari ibimukoresha ngiye ntabwo mbizi gusa ngiye icyo nabasabye ni amasengesho ikindi nabasabye nta kindi nabasabye ni amasengesho naho ibindi by'imyuka mibi n'ibiki mbona afite ikintu kimukoresha ariko ntabwo nzi iyo cyavuye sinanahamenya sinshaka no kuhamenya ngayo nguko hanyuma nibasi kubera ko urumva mumarana igihe kinini buriya yenda ngo mufite yenda n'inzu y'ibyumba bibiri umwana araruke ndakararuke yenda turararana turararana we uzi inzu tubamo irashekeje turararana kuburiri bumwe buriya byanze yuko nzi no buriya nijoro nako wakunze wari rero twese ntabwo tuba tuzi amakuru ntabwo tuba tubizi nyine tuba turi kugira ngo tuganirize umuntu ufite atuhera mbese nka buriya muryamye yenda hari ukuntu avuga iyo umuntu afite imyuka mibi byanze bikunze ari igihe yenda yabaryama akayashikavuka akabivuga akavuga gutya ntabwo ujya umuntu aseruye ijambo avuga ngo yenda iki n'iki cyangwa gutya wapikiretse ahubwo rimwe wenda nibwo twari turyamye ahubwo ngiye nkajya ari ngiye ubyumva ninjye wabyumvishe ariko ntabwo byari bikanganye cyane wumvishe imyuka mibi numvishe ibintu bitera bishakanya byayagukunkabona biri kwaka imiriro bigira uruhe ariko
biri kuri Corodina se ko nabibona nabyumvaga hejuru y'inzu se tubamo eh yi na muntu be kuvugisha n'umwe nabyumvaga hejuru y'inzu byakumuriro n'umva ibintu by'ibisenyi bigiruruwe ubwo rero rwose mana yange ntago Corodina we cyangwa ugasanga ari nk'abaturanye yenda bwo bandi bo muri wamenya ari ibiki wa muntu eh kayo uko rwose I'm going to go to the house. Icyo nshaka kumenya ahubwo ni ukumenya mukamfasha mwebwe ni musenga mugasenga ibyo bintu muzamenya ibyari byo ngiye kugeza izi saha nabitabaje mpamvu nabitabaje byananiye yego nkeneye inkunga zanyu kandi urashaka gukora dina ta yego kandi nabishaka ahubwo na cyane harimo umuntu atubwira atuvuga ati nyirabikwa gukora dina uno yoroze gukora dina kugira ngo abira bya cyangwa data we ngahibaze no kuri kwema baretse kumbishyira ko ngo niwe wamuroze neza no kuri nago namuroga nago namuroga pe nago namuroga rwose bakunze wa TV nago namuroga ni mumbabare rwose nago ndabihakanye nagomeje kubihakana n'umwe ndacyabihakana nanone hari undavuye ati bura impamvu mama yari sari kwigira kuriya buri hari umuntu waje amutera ubwoba arangije ashaka gufata umwanzuro ngo kugira ngo Corodina ngatahe nabyo byo byabihakaze ibintu by'ubwoba baguteye ubwoba bavuga ati ugomba gukora kingiki n'utagikora ngo bizakugendekera nabe. Ibyo burako. Ibintu by'ubwoba ko nari kugenda mbyibuka. Nyine ngo hari ubwo ngaba ko nzara TV nyenda bagenda bateye n'ibitekerezo bagenda batanga. Ni ibitekerezo. Kuko twibaza impamvu ukuntu wajyaga ugira amahane gutyo ushaka gutwara ku rudina ku ngufu gutyo na gutya none ukabona none ukuntu wahise wihindukiza ugashaka kugarura Corodina ngo usubire mu rugo rwe ngo ubone gusubira mu byawe nabyo bakaba bavuga ati wasanga yenda hari nk'umuntu yenda mu muryango yenda wa Corodina cyangwa se ari nk'undi wundi bakavuga ati uriya mwana ugomba kumucyura birahari byabihe paka nta bihari nge narakubwiye ngo ni umutima nama wanjye wanjye nge ubwangire mu kongana uko nguko niyo nkubwira ngo ni umutima nama wanjye ubyemere nk'uko mbikubwiye sibyo ni umutima nama wanjye wabyitekerereje ndicara ndabitekereza pe nca bugufi urabona turi mu mpere z'umwaka ngiye ndangiza umwaka ndi mu bintu binjagaraje umutwe nicyo kintu cyabiteye ni njyewe njyenyine ubwawe ntazindi mbaraga zatuma ntazindi mbaraga nta ni njyewe njyenyine n'umutima nama wanjye hanyuma rero bakunze ba RTV murumva ibintu mama wa Elisa adusabye yego ibyo hanyuma se ubwo noneho ni murumva tugiye kumuha amasengesho ibyo adusabye tubikore cyangwa abakunzi bari tubora batubwira baraduha amakoment batubwira ati tugufashe gusenga Corodina ahinduke cyangwa se n'izindi nama aragenda bazitanga hanyuma abakunzi bari tubora byumva baraza kutubwira hanyuma ikintu wari usabye reka mvugisha Didier hanyuma waravuze ngo mvugisha Didier Didier nawe uhura nawe bitewe n'ibibazo yenda agiye ahura nabyo nuko mwagiye mumuganiriza nuko mwagiye muza nawe byanze bikunze birasaba kubanza kumubaza kugira ngo tumenye niba yaza kugira nabyemera araza yenda ubimwisabira ko nkishobora kumubwira yego akavuga ati paka wundi uri cyangwa ibintu byawe ko dije we akunda akagira ngo wende ufite minyungu yego we ite ishuro nyinshi sinzi niba adukurikiye amaze kumubona akunda niba ushaka kumusaba ikintu ukimwibwirire amaso ku maso ubona gutyo nibwo yenda apfa kugira hanyuma reka mpamagare bakunze wa TV gatuma mpamagare turebe hanyuma ubwo ngubwo turebe ukuntu ibintu bihagaze gutya Aha.